ushobora no gukunda umuntu ariko wagira gutyo ukabona urimutse ngiye nk'ahandi hantu wahuriye n'undi wa undi musize hahandi wari uri ubwo nuko ngo Imana irabihinduye iguhitiyemo ikakwimura ikakujyana aho wawe aherereye. Imana ifite inzira nyinshi do mu buryo bwa circonstance, do mu buryo uko ibintu bigenze nawe ukubona biragutunguye zikunda birapfuye atari nawe ubyishimiye ukabona ahantu wakoraga mu kazi wari umeze neza wari uhafite inshuti y'umukobwa ina mwakoraga ariko wajya gucyo ukabona nko kazi barakwirukanye ukahava ukabona handi akazi n'Imana ikwimuye wagenda ukahahurira n'undi mugahuza wa undi bikibagirana ni Imana ikwimuye. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ni Imana ngo izi ibyo yibwira kutugirira. Amen. Mbese ubwo buryo butatu nibwo akenshi Imana inyuramo ariko simvuga ko yenda ubuhanuzi butaba bwo bwaba bwo akurusha no kutaba bwo. Ariko reka mubwire ahubwo hari n'ikindi tutagiye no mu kurota no mu kwera. Hari igihe ubaza Imana uti uyu muntu twabana ubwayo nta muhanuzi ikakwereka icyitwa udutendo yego ubwo so ukeneye umuhanuzi w'iki kandi bigaragaje uramutse ugiye kumusura umutunguye ugasanga ari kunywa mitsi yego kandi uzi ko ari umurokore cyangwa ugasanga yacomekanyije amaguru n'indi nkumi yego uracyasengeri kandi kubibonye ntibikwere kandi kubera ko indingo ikomeye ntabwo nce intege abantu basengesha abandi oya siko mvuze ariko iki kintu cyo gushaka gikwiye kuba icyawe direct wowe n'Imana direct iyo ubajije nibwo buryo bwiza ntabwo hari igihe bitagenda neza. Aha hantu urubyiruko namwe muri mubirimo mutegura kubikora ni ubwenge ni byose bikuganisha kuri cya kintu cy'ubwenge. Yego reka tuve kuri iki kintu cy'ubwenge tuvuze ku cya kabiri cy'ubushobozi. Mama Charles, ubushobozi bwo kugira ngo umukobwa n'umuhungu bubakane ukwiye kugira ubushobozi ninde kandi ese buri wese muri uru rugo birakunda ko umusore wese kamvuge ku musore ibibazo bibiri ngo bajije wenda uraza kubisubiza umusore wese ni ngombwa ko arongora mu gihe wese yavutse ko ariho ni muzima ntabwo arwaye yego ni ngombwa ko bitegetswe ko azarongora kubereka ikintu cy'ubushobozi. Yego rero ndabivuga mu buryo nka bubiri cyangwa butatu. Hari igihe abantu bumva ko ubushobozi abantu bagiye kubana bagomba kugira ari umusore wenyine ugomba kuba ubufite yego cyangwa hari igihe bumva yuko ubushobozi bw'umusore bumutera gushaka ari ukuba afite inzu ye bwite ku giti cye kuko nabonye n'abantu bapfira mu bukode kuko no gukodesha si icyaha cyangwa uza gushaka uwo ushaka ahubwo ubu bushobozi shaka kuvuga ushobora kuba udafite ubushobozi bw'amafaranga azagaburira umugore 3 ku munsi cyangwa ngo abe mu nzu yifuza ariko nibura ukagira ubushobozi bwo kuba mwabana ukagira n'ubushobozi bwo kumutunga uko ushoboye yego ariko ikintu ushaka gusobanura aha hantu ni ukumva ko wa muhungu ufite ubushobozi bukeya umukobwa afite ubushobozi bwinshi ntabwo babuteranya bikabyara ikintu uzi ko umukobwa atera inkunga umusore mu buryo bwo kubaka cyangwa mu buryo bwo kubana bakumva yuko yamuguze ariko se ubundi umuntu wakunze wamwimike reka mbabwire ushobora gukundana n'umuhungu mwakundanye ariko apana bya bindi by'amarari kuko hari igihe njya mbwira abantu ngo hari igihe irari n'urukundo bijya gusa ariko abuzi gusesengura ugasanga sibyo yego wa mukobwa aramutse afite ubushobozi nubwo kuba yagura inzu nubwo kuba yakipeve akakora ubukwe umusore ntacyo afite uzi ko nabyo ashobora kubikora ku giti cye usibye imyumvire bakundanye usibye imyumvire yateye ubwo bushobozi bukagira gute bukunganirana kandi twibutse ko ushobora kutagira ubushobozi bwose ukibana n'umuntu ariko mwakomezanya mu minsi iri imbere mukagira ahantu kandi umuntu yajya kubara ahera kuri rimwe ubundi ibintu mwita ubushobozi ni ibiki akazi umusore ufite akazi k'ibihumbi 30 ntiyantunga erega 30 nayo aba yarahereye kuri rimwe ubushobozi rero nemera
icyambere ni ubushobozi bw'urukundo ubundi hakazaho ubushobozi bwo kunganirana bumva uko ari babiri ntabwo ari itegeko ngo uriya muhungu ngo akora ako kazi gaciriritse wowe ukora akahe ibi bintu byo kuvuga ngo umuhungu aze yujuje uze ujye mu byuzuye nawe shaka n'ubwawe mu buhuze muri babiri hanyuma mwinjirane mwese imbaraga mu rugo nicyo bita kubaka bombi ntabwo bubaka umwe bubaka bombi barahuza ariko kuko Imana igica inzira ku musore umukobwa agasigara ntacyo afite cyangwa igaca inzira ku mukobwa umuhungu agasigara ntacyo afite bombi bagomba kubipangana ntihagire ureba undi urujisho kuko hari ubushobozi winjirana mu rugo warugeramo bugashira utabufite akaba ari ukomeye ahangaha nze nkubaze gato Mashara yego uyu mushinga wo kubaka wahereye muri Edeni yego Imana mbere yuko ishyiraho Adamu yabanje kumuha ibiryo yego irema n'ibintu byose Adamu abiho irangije irareba mu bitekerereze yayo nk'umuhanga ibona ko Adamu hari ibindi kintu akeneye umugore kukitabanje kumuremera umugore ikabanza kumuremera ibiryo ahangaha icyo nshaka kuvuga nibwira ko 100% gutunga urugo ari inshingano z'umugabo yego hanyuma wenda n'uwo mukobwa naza akamwunganira cyangwa bagafashanya kubaka ku bijyi byo afite umuhungu adafite habayeho ifundo ry'urukundo rw'abushobozi bwa mbere bw'urukundo icyo ndacyumva ariko se reka tugaruke kuri cya kintu hari umusore nawe ubwo ntashoboye kwigaburira kurya ni ikibazo kunywa ni ikibazo kwambara ni ikibazo geto y'ibihumbi 20 no kwishyura ni ikibazo mbese ari muri moye uyu muntu udashoboye kwigira no kwifasha tubwizanye ukura ntashoboye kwigira ntashoboye kwifasha mbese ari muri Mana mfasha ndaryaye sindamuka ndaramutse sinirirwa uwo muntu ariho arababaye cyo byonyine ni imitekerereze ye no kongera kujya gutekereza ko yajya kurongora biragoye kuko ari gutekereza ibiryo n'irindazi yari uyu muntu azajya kurambagiza arongore uyu mukobwa azamutunga bizagenda gute hari na mama aranyunganira hari ikosa rya mbere atakora ni ryo guhisha uko abaye sibyo yijya nimba afite umusheri kuko gukena si icyaha umuntu yajya guhisha nimba afite uwo musheri babana nk'abasheri yivuga ngo ntazasure kuko ntabona naho umwicaza yivuga ngo ntazambwire ngo duhurira mubwira ubuzima bwawe nimba gukunda mubwira uti mbaye huku bimeze gutya ikosa abasore bakora ni iryo guhisha uko ateye no guhisha ubuzima arimo ahubwo agatira urukweto agatira ipantaro agatira hajya kuganirira na sheri we akaguza ubufaranga ngo bazajye kuganirira ahantu atari naye namwereke yambara ubusa imbere ya sheri we uwo mukobwa koko nimba ari umukobwa ugukunda mwebwe uko muri babiri mugomba kuzapanga uko mubana nimba zakwikopesha nimba muzabigenza gute kuko ntabwo ushaka kuguma ngo uzarindira ubushobozi ngiye nabonye ubushobozi bugenda hari igihe bugenda gake nk'agaserumu ariko ndumva atarekeraho ngo kuko nta bushobozi kubiganira no kubyumvikana nicyo cy'ingenzi kandi ibindi kuvuga nuko ngenzi nzi abantu bagiye babikora kandi barabanye mama warugiye kumungana icyatumye nari mpise nshaka kuvuga vuba nuko nari nzi ko ibyo bintu bibaho umusore ashobora kuba ari umukene pe nta kintu afite ariko burya ikintu bita urukundo kirenze ibyo urukundo ni ikindi kintu ubu se nta buhamya bwinshi tuzi bw'abakobwa bavukaga babyita mu mbyeyi kandi agahitamo pe umuhungu ukennye bikabanza no kuba intambara ariko bakamukunda nukanga urukundo iyo rwaje nta kirutangira urukundo wa muhungu rero kuko mu masherene yabivugaga iyo nyine agaragaje uko ari ntaho ahishe n'abakobwa bakunda abantu batabahisha aho kugira ngo umubeshye ibitari ibyawe wamwereka ukuri barabikunda cyane akagukunda ukuri
mugakundana kandi mukubaka birashoboka cyane dufite ingero nyinshi cyane z'abakobwa barambagizwaga n'abahungu batandukanye umukobwa akabareba bose baza mu modoka akabihorera baza n'amapikipiki akabihorera n'ibyo yose n'amagare akabihorera yose akahitamo waruza n'ibirenge mama ahangaho kubera ko yaramukunze mama uyu munsi cyo kuvuga ndacyumva ariko mu gihe cyanyu muratubyaye exact turabuba uyu munsi tugeze muri mucyo binakwita amour calculé urukundo rw'imibare uyu munsi tugeze mu kintu cy'urukundo rw'imibare ari nacyo kintu cyakindi kiri gutuma umuntu agenda aha ibintu bikagenda uku ntibizabeho kubera ubuzima n'iki uyu mukobwa uyu munsi mwebwe kera no kugira ngo muzahure uko mwajyaga kurambagizanya byabaga bibi ari ubundi kuntu wenda ikintu kiganiro tuzagarukaho akaba nayanamusanga no mu rugo umuhungu yaje yageze mu rugo yamubonye uyu munsi urahamagara umukobwa tuduhure akakubwira ati turahurira Marriott yego turahurira kuri Simba turahurira Baboni Coffee aha naha turahurira Classic Hotel urumva wowe uwo muhungu wamukunze naho ngaho nturana hakandagira kuko ntufite ikikujyana ntunahazi ashaka ko ariho mujye kuganirira ibyo byonyine ntuzahagera kandi uyu mukobwa arashaka kukubwira ati okay nteze voiture ndaje uyishyure nimugeraho muganirira agufatire ji y'ibihumbi 5 agufatire inkoko kandi undi wenda yagiye nana yapite kandi koko wa mukobwa aramubwira ati ndagukunda icyo nshaka kuvuga uyu muhungu uzahura n'uyu mukobwa bimeze gutyo umuhungu yamukunze yego n'umukobwa arashaka kumwereka ko mukunda bamitinge ariko se ko bitahura ari mirongo isa nkaho iteganye uyu muhungu azakora iki ahangaha ubwo tugiye kuri kote y'abahungu no kubagira inama umukobwa iyo yaguhanitse mu mibare ntabwo aba ari urukundo ni imibare nyine nko muri kubivuga ubwo rero aho ngaho abahungu benshi baranahabonye abahungu benshi aho baranahazi rega barahazi n'abakobwa tubagira inama iyo yatangiye kumuhanika no gushaka kumwaka ibya mirenge mbere icyo ni ikintu gikomeye cyane ni nayo mpamvu abakobwa benshi bazabona nyine bigenda bipfa nuko umuhungu aba yabonye ko uri kumugerageza ibyo byita kugerageza umuntu uri kumugerageza uri kumwaka ibyo adafite uri kumugora nawe kora mu ishakoshi ariko yigurira uri kumugora aho rero abakobwa bahemukira na bagenzi babo kubera ko iyo utangiye kubwira umuhungu muhurira aha n'aha uri kumugora mama ukira abahungu bari bumve cyane mwumve yego iki kibazo reka nkibaza mama papa mbe muretse yego uyu munsi hari ikindi kintu kiriho ushobora kubanguka umukobwa umubonyemo ubwiza bwo ko yakubera umugore utangiye procedure yego muvuganye rimwe umunsi wa mbere muvuganye yego nimugoroba araguhamagaye ati Dani wampaye 50 n'umunsi muvuganye muhungu wampaye 50 cyangwa washize iminsi 2 wampaye amafaranga nkajya muri sala ibi bintu aho umusore akeneye gusenga ngo bazimana cyangwa ahubwo yeretswe n'Imana ibi ni ibintu byo kwitondera cyane kuko Imana yaduhaye ubwenge ari abakobwa Imana yabahaye ubwenge mugomba gukoresha ari abasore ubwenge murabufite turi kubagira inama ntabwo twakugira inama yo kubana n'umuntu ukugora ntabwo nagira inama yo kubana n'umuntu umugora umurushya umuvuna umusaba ibyo adafite umushyira mu madeni ariko umushyira mu madeni ngo ni urukundo njye sinibwira ko nubwo naba mbifite tuvuganye bwa mbere umunsi umwe yego turahuye uhita unteye shida n'inguhi tujye tubireba abahungu n'abakobwa nzahita ntabwo ubwoba buzamfata nkavuga ariko ni igiki ngiye guhura da kubera ko umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu ibi biriho kandi umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu umuhungu we ufite amafaranga ayafite si igitangaza ko wenda bakundanye baramaze gushyikirana wenda umukobwa yamubwira ibibazo bye ikintu cyo kuganira ku bibazo n'uburyo byakemurwa gitandukanye no guhamagara usanga ngo mpa amafaranga ya naya noneho mumenyenye rimwe ni nko kuvuga ngo
ahisa gutega ibibazo mutaranakundana mutaranaganira ahisa gutura ibibazo ataranakumenya wazakugora mu buzima azakugora uhita ugutura ibibazo ako kanya by'ingutu oya azakuvuna kamite ngaruka kuri abahungu bavuga ngo urukundo ni impumyi oya nta kibazo ndamukunda reka nihangane oya azihangana ariko anihangane kereka niba yiyemeje kuzihangana yihangane yego kuko dushaka ingo zubakwa zidasenyuka niba uzihangana uzihangana Imana izanabiguhembera yego reka tugere ku kintu cya gatatu cyitwa kuri iyo ngingo yego papa ingingo y'ubushobozi ndashaka kuvuga akantu gatoya iyo tuvuga ubushobozi mpamvu ushaka kuvuga ko umusore akwiye kureba niba afite ubushobozi koko buhagije icyo nshaka kuvuga ni uko ubushobozi bw'abantu ntibungana ubwo rero mvuga ubushobozi dukwiye gusa nk'abafasha abasore n'abakobwa ni ubuhe bushobozi mbese wakumva ko bukwemereye gushaka kuko hari umuntu ushobora kuba afite ubushobozi bugeze ku rwego rw'imodoka yenda akaba afite imodoka akaba afite n'inzu undi akaba afite ubushobozi bwo gukodesha no kwiberaho mu buryo busanzwe bwose undi akaba afite ubushobozi bwo kuba afite imirimo ahinga n'akazi atahamo mbese ubushobozi dukwiye kubuha isura ifasha abantu urubyiruko kubyumva ntabwo ubushobozi tuvuga ubushobozi bw'ikirenga ku muntu wese ugiye gushaka kuko ntabwo abantu tungana ntabwo tureshya ahubwo abasore umusore n'umukobwa bagiye kubana bakwiye kumenya ubushobozi bafite kandi bakabwakira bakabyemeranya ko babana bakabyemeranaho mbese kwemeranya ku bushobozi buhari kubwizanya ukuri bagiye kwikomozaho ubwo ntituvuge ibyo ngibyo ngo abasore bavuga ngo ubushobozi bugomba kuba ari bwinshi cyane umuntu afite amafaranga oya ushobora kuba udafite amafaranga menshi ubushobozi mwumvikanyeho niyo sura nshaka guha ubushobozi turi mu kuvuga ubushobozi bwumvikanyweho n'impande zombi kuko nta bushobozi bungana ku bantu bose ahangaha nibwe nanone nongere nibwire ko ku ruhande rw'abasore hari ikintu bita bajya bakunda kuvuga ngo kwipasa muremure sinibwira ko hari n'igihe dushobora kugira n'ibibazo reka tujye mu kurambagiza ese umuhungu umutima nunyerekeza ku mukobwa mu rugo we iwe ubwiye umukobwa yisiga amavuta y'100 ajya muri piscine 3 mu cyumweru asohokera Marriott asohokera hehe kabone nubwo yaba adafite ababyeyi simfite kumenya aho bikura byo biramureba turamenya ni wenda aranankunze koko ariko ngewe simfite ubushobozi burenze kumugura amavuta y'2,500 cyangwa 2 sibyo uwo mukobwa akeneye kurya ihene mu gitondo nimugoroba akarya inkoko ejo akazarya ifi akazarya itogosheje n'ikaranze n'ibiki byose akagira igihe cyo kujya gutembera n'ubuzima kandi ngewe ngende umuhungu nshobora no kumara n'icyumweru ari inyama wenda nagira ubuntu nari izo z'inka zitukuye bikaranya uyu muhungu uzajya kurambagiza uyu mukobwa n'ubaraga ze wenda neje bigakunda saho ngaho nta kwipasa muremure azabagize papa cyangwa nta mama Charlotte oya ntabwo ibyo ngibyo ari ukwipasa muremure ikintu cy'ishingiro ryo kuba bahura ni rwa rukundo twavuze uwo muhungu ubundi abantu nibakundana bajye banabwizanya ukuri bamenyana sibyo kuko nimba umukunze uzi ko iyo hene atayigura umenye yuko ntayo uzarya cyangwa uzarya iyo wiguriye ibyo ni ibintu byoroshye ubundi ikintu kibanza aho ngaho kandi kinoroshye ni ukuba rwa rukundo rurahari nimba ukunze se umuntu w'umushomeri ubona iyo hene izaturuka hehe ubwo rero uzayigurira unayimugurire cyangwa uhitemo kuzagira gute kuzayireka cyangwa ureke ntimubane ibyo ni ibintu byoroshye naho yaba muri etaje wowe uba mu kagonyi apfa kuba yagukunze ni bwa bwumvikane twabivuze ibyo no kubwizanya iki ukuri no kuvuga ngo yipashije muremure kereka yamukunze atamukunda yego kereka yamukunze atamukunda wenda akamwirukaho nibwo yaba yipashije muremure ariko urukundo njye nabonye rutondagera ukajya no muri etaje rukajya na hehe okay. Aha reka tugene ku musozo ariko tugana ku musozo tuvuge
tuvuge kuri iki kintu cyo kwihangana. Iki kintu cyo kwihangana nakunze gukura numva mu Kinyarwanda bavuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Mu minsi yashize naganiriye na Dr. Antoine Rutayisire arambwira ati urugo rwiza so rutagira ibibazo. Nta rugo na rumwe rutagira ibibazo, ahubwo birutana mu gukemura bya bibazo. Mu kubibana. Uku kwihangana se nta bintu biriho bidashobora kugeraho umwana w'umuntu atihangana. Aha ngaha tuhagaruke. Iyo ngeze kuri iki kintu njya mvuga ngo niba n'Imana yarafashe Satani baramenyanye bagakora ikavuga iti hoshi ikamuturundaho iti wasibugushije ishyano, hanyuma nibigera kuri mama Charlene na Dani nta bintu bishobora kubaho nkihangana 1 2 3 umwaka 5 6 10 ariko nkabona ndarebye. Uko kwihangana gushinga ihe kugarukira hehe ni kwihangana gute? Yego, reka duhere hano mama Charlene tubwira tuze gusoreza kuri mama Pasteri ari nacyo dufatiraho n'umwanzo. Reka rero nkubwire wenda mpereye nko ku bakristo burya abantu bajya gusezerana bavuga amagambo akomeye, ari amagambo bazongere bayajye bayatekerezaho, deja n'abantu bababwira kuyavuga bajye bayabigisha mbere y'ubuko bajya kuyavuga nibyo sibyo. ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa ngo nzakwihanganira muri byose. ari amagambo arakomeye. Ni igihango umuntu ujya gutinyuka kuvuga ngo muri byose harimo n'ibyo uvuze birenze ubwiye. Bajye batekereza cyane kuko sinakubwira ngo igipimo cyo kwihangana kizaba 90%. Ni ukwihangana muri byose. Naho ibyo kunanirwa byo umwana w'umuntu arananirwa, ariko ntago najya gufata wenda umwanzuro ngo mvuge nonaha ngo nubona bigenze gutya ngo uzabivemo. Kandi waravuze ngo kwihangana muri byose. Nubundi iyi nama mama Charlene ahanga nimpera ukigera mu rugo turabageni hagupyatura urushyi turi mu cyumba twagira muri saro gasekete Sheri ndi nijya gusuhuza abantu sibyo ndigiyemo ejo ndakumanyuye uracecetse umwana agize umwaka 3 turamukurikije nyuma y'umwaka wa 3 turamukurikije ni bya bindi ngo kwisingume amenya 2 nyabanyemo nyashyize hariya bayo mapengo wenda ntufite n'uburyo bw'uri irindi ryinyo hashize 4 nkubanguriye umuhoro ndaguhushije nihangane harya muri byose tugenda hiro Dani ngaho reka nkubwire buri wese agira ibintu ahura nabyo. Ngewe kumbwira ngo kwihangana muri byose ndi mu rugo mu gihe narumazemo nahuye n'udushya n'udutendo ibyo navuga hano n'ibyo ntavuga. Sinigeze sezerana ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa ngo kwihangana. Nzi neza ko narwanye urugamba rwo kwihangana, kandi impamvu nkubwira ngo narihanganye nuko ntigeze nzinga karago ngo nturugo. Oya, ngewe barantaye Imana induhurira aho ngaho, izo nkoni n'utundi wenda navugiye kuri kamera Imana irabinduhura, ariko ibyo kwa ngo imipanga ngo nibiki buri ukwihangana nta muntu ujye kwigisha undi. Buri wese agira ukwihangana. Yego, kandi ngewe impamvu wenda nihanganaga ni ukubera icyo narindi cyo icyo narengeraga, kandi ndashimira Imana niyo mipanga yari kuza nibirengeje ibyo, kuko Imana yabonye ko nihanganye ibyigeze biza n'ubuzima bwanjye buracyagize ndacyameze neza. Ijambo ryitwa kwihangana ntimukarikinishe. Umuntu wihangana Imana iramukunda. Iyo mipanga muvuga ni ukuri kose, burya imipanga ntipfa kuza, habaho gutya na gutya, kuko burya umuriro nta kindi kiwuzimya amazi, ariko iyo umuriro uje ukazana undi muriro vuga ngo harakongoka. Ariko umuntu wihangana Imana iramukunda. Nta mipanga yari kunzaho, nta n'urupfu rwari kunzaho kubera kwihangana. Mama ahubwo buryo byabaye gutyo ngo iryinyo nuko reka nkubwire, ese ndi wicaye gutya ese byango nizo ngo hari igihe wundi umuriro nta muntu wuzimisha undi muriro. Ahubwo iyo abantu babiri bose babaye inkuba barakubitana hagashya mwagahaguruka gakweta. Ariko iyo umuriro uje ukabona ngo umuriro wagurumanye uhita uba amazi, ariko iyo ubaye umuriro imiriro ihita itwikana n'iyo mipanga ikazamo.
burya imipanga ntipfa kuza ntabwo ipfa kuza ntabwo ipfa kuza ntabwo ipfa kuza n'urupfu ntirupfa kuza yego mama duha igitekerezo kandi wenda ntarasoza ahangaha n'ubu ngubu umeze gutyo hari ukuntu ushobora kwitwara n'iyo miriro ikaza n'iyo mipanga ikagira ite ikaza ariko kugira ngo iyo mipanga n'imiriro bitaraza hari ukuntu ugomba kwimerera da nkirinda imipanga burya ineza ihosha uburakari yego mama duha igitekerezo kugira ngo dusoreze kuri papa kwihangana ni ikintu gikomeye kwihangana ni ikintu gikomeye kandi nk'uko babivuze nyine za ngingo zubaka urugo kwihangana kurimo kwihangana ni ikintu gikomeye ngewe njya ngira nyine abageni inama nk'iyo nabaye marene ikintu mbasaba cya mbere ni ukuganira no kubwizanya ukuri mu ntangiriro ni ngombwa ko abashakanye baganira noneho buri muntu akabwira undi ibyo akunda n'ibyo yanga ku mpande zombi umusore akabwira fiance we cyangwa se bamaze kurwubaka cyane cyane burya tubagira inama abamarene tubagira inama bagiye kurushinga byarangiye nibwo rero tubasaba kubwizanya ukuri mu by'ukuri bakaba open umusore akabwira umugeni we ibintu bimunezeza bimushimisha n'ibitamushimisha n'umukobwa akabimubwira nawe akabwira umuhungu ibyo akunda n'ibimubangamira rero iyo bigeze aho ngaho babwizanyuje ukuri ni hahandi nyine hakora ubwenge ukajya uhora uvuga uti yambwiye ko iki ngiki atagikunda wanacikwa wagikora ugasaba imbabazi kubera ko wakoze bya bindi yakubwiye ko adakunda nawe icyo gihe yihutira kukubabarira kuko azi ko mwabivuganyeho nyine sibyo kuko umuntu ni umuntu hari igihe ushiduka wabikoze kandi yakubwiye ko atabikunda iyo gihe habaho imbabazi ariko iyo mwabivuganyeho mbere mu by'ukuri umuntu aranigengesera niba umusore abwiye umugeni ati njyewe iyo ugiye muri telefone amasaha 3 uri muri chat ntabwo mbikunda ibyo bintu bingwa nabi icyo gihe urabyirinda ukavuga uti ndi kumwe n'umukunzi kujya muri telefone umwanya muremure ntabwo abikunda ukabireka urumva umukobwa nakomwe atari ko burya iyo hamagaye umuntu mukavugana igihe kirekire turi kumwe nkabona utwaye amasaha nkaho uri kuvuga n'umuntu nanjye numva bimbangamiye ukagerageza kurezima hasi ukajya uhamagara wenda mu mutari nako nk'uko uyumva ibyo rero byubaka urugo iyo mwaganiriye mbere noneho ukamenya icyo akunda n'icyo yanga noneho rero iyo ugize ibyago none ukabona umuntu ntari gukora bya bintu udakunda kandi akanabikora ari fiye hakora kwihangana kavuga uti namubwiye ko ntabikunda ariko ndikubona byanga bikamunanira ubu rero icyo binsaba ni ukwihangana kwihangana bikazamo kwihangana rero birubaka si ukuvuga ngo ubwo namubwiye ko ntabikunda akaba abikoze birarangiye oya urihangana n'ijwi rituje navuze ko ibyo bintu ntabikunda wagira amahirwe nyine ukabona arabiritse ariko atabiretse kubera ingeso wenda yamwokamye n'ibyo byose we hakora kwihangana kandi ubu ugakomeza papa tugana ku musozo dusoreze nk'umushumba nk'umubyeyi mukuru kuri iki kintu cyo kwihangana ndumva byose mwabivuze ariko kwihangana byanze bikunze imana irazamo kwihangana biragoye kuko kwihangana ni ukuvuga ngo ni ikintu kikubangamiye wiyemeje kubana nacyo kikubabaza ikibazo kandi kwihangana impamvu nyine bikenewe mu ngo kwihangana ni ijambo rikomeye cyane Pawulo yavuze ko gushaka ari byiza ariko ko umuntu abishoboye atanashaka nta cyaha kirimo kudashaka impamvu yavuze ni iyihe ni uko mu Roma 3:23 yavuze ngo bose bakoze ibyaha ku murongo wa 10 akavuga ngo ntawe ukiranuka n'umwe byerekana yuko Pawulo yari azi neza ko umuntu wese ari umunyabyaha noneho aravuga ati ni gute abanyabyaha babiri bazaba mu cyumba kimwe bakajya mu gitanda kimwe bakiyorosa ishuka imwe abanyabyaha babiri bazabana aravuga ati ibintu ndabona bikomeye kuko niba umuntu ubwe ari umunyabyaha nawe ubwe akaba kwiyakira ari ibintu bimugoye azabasha gute kugira ngo yihanganire umuntu wundi w'umunyabyaha nkawe babane mu cyumba kimwe babane ahantu hamwe noneho asa nk'utanze inama ariko ntabwo ndi kubwira abantu ngo bakurikize wenda iyo principe ariko yashaka kuvuga mbese ko mu by'ukuri kubana kw'abantu bisaba kwihangana kuko umuntu wese afite ubwiza bwe ari n'ububi bwe
papa ukiraho abantu badukurikiye batazavuga bati gushaka utashakana byaba byiza kubereka kuko uyu munsi dufite abakobwa yego dufite n'abahungu bamaze kwidekarara akavuga ati nzabyara umwana umwe hanze yego cyangwa ndewe umukobwa umuhungu uzantera inda byare birangire ariko sinzigera nishyiraho stress zo gushaka n'ingaruka mu byo Paul yavuze ngiye impamvu rira jambo Paul ngewe ntarishyigikira kuko Paul ntavuga ibiri hejuru y'iby'Imana yavuze niba Imana yaravuze ngo si byiza ko yego umuntu aba wenyine reka muri mukuri nuko Imana yari yarabonye kuruta Paul kandi Paul yabivuze nka Paul nk'umunyantege nke nawe wenda ntiriwe kujya mbijyamo wenda nawe yarafite ibintu nk'umuntu ariko iki cyanditswe abantu bagishingiraho bati na Paul yaravuze hakugishoboye se impamvu uvuga ko iki kintu ari kucyemera Paul yarongera avuga ngo kugira ngo wirinde gushyuha ngo gushaka ni byiza kuruta gushyuha ariko urumva byose yahaye umuntu uburenganzira icyo ndi gushaka kuvuga nyine nuko aba bantu bitwaza kudashaka anarangije irongera iravuga ngo nurarikira umwari wundi uzamurongore uyu muntu azareka gushaka ntazararikira uyu muntu azareka gushaka ntazashyuha ahubwo njye kuko nanareka gushaka azaca njiya ya panya ntabwo byemewe kandi ibyo ntibyemewe ntibazabishobora ahubwo aba bantu ukwiye kubabwira ikintu cyekore ku bwoba ahubwo bagakurikiza za principe izo kugira ngo babashe ijambo kwihangana impamvu navuze hariya ni uko turi kubwira abantu batandukanye kandi uburyo twakoresha bwo kujagajaga niko nabyita kujagajaga ni ukugira ngo abantu bafite ibitekerezo kuko abantu ntabwo batekereza kimwe kugira ngo umuntu wese yenda aba yavanamo ikintu cyamufasha kimwubaka kuko abantu bose ntibashatse kandi abantu bose mbese umuntu akora icyo ahisemo kimubereye cyiza abenshi barashatse ni na byiza gushaka rwose uramutse udashatse ntucumure nta cyaha kirimo nabyo ijambo ryo kwihangana impamvu narizanyemo naruje n'iri jambo rya Pawulo ni uko kugira ngo abantu babiri batari abatagatifu babane mu nzu atari ibintu by'umukino bisaba kwihangana nahereye ko umuntu ubwe ku giti cye nawe ubwe yihanganira uko ateye hari ibyo urwana nabyo abandi batanazi urwana nabyo mu mutima wawe byawe noneho uretse ibyo byawe noneho haje iby'undi nabyo ugomba kurwana no kwihanganira urumva ko ni umwitozo ukomeye ariko wa ngombwa ugomba kubaho mu bashakanye nta rugo na rumwe rudasabwa kwihangana utihanganye nta rugo wamara icyumweru rudasenye kuko ntabwo wabura ikosa ku muntu mubana mu nzu iminsi 3 waba wabonye byaza bikunze wabonye ikosa ubura kwihangana ni umwitozo wa buri munsi ndetse no buri kanya ku muntu mubana ubura kwihangana abatwumva mugiye gushaka cyangwa se mwashatse kwihangana umenye ko ari ngombwa ntabwo wabaho utihangana uri kumwe n'umuntu wundi ntabwo bishoboka abakunzi reka tubashimire kubwo gutega amatwi inyunganizi z'ababyeyi batandukanye twari kumwe na Evangeliste Mama Charlene twari kumwe na Mama Pastor twari kumwe na Pasteri umwanzuro dufashe nuko urugo rwose rugira ifatiro kumenya icyo ushingiraho ni ishingiro ry'urukundo ukamenya kugira ubwenge mu bintu byose haba mu kurambagiza mu kubana ukagira ubumenyi bwo kumenya ubushobozi ntibungana ariko ubwo bushobozi bwose mukabufatanya ya myumvire ivuga ko umukobwa ufite byinshi atagomba kurongorwa n'umusore udafite ntabwo ari byo ahubwo urukundo ni rwiza ugashyigikirana nta kibazo siko kwipasa muremure twabonyemo kandi ko ugomba kugira kwihangana ko kwihangana guhera ku munsi ndibwira no muri fiançailles kwihangana kubaho ikindi kandi dusoje tuvuga ngo kubasenga ni bigiza cyane kugira ngo Imana ibashe kukwegera no kugukomereza amaboko ni byiza ko iki kiganiro kizagufasha aho wari ufite intege nkeya ukazigira wowe mukobwa wowe musore mugiye kwinjira mu kibazo cyo kurambagiza cyangwa wowe ubirimo
tunagaruke tuvuge ngo nawe wamaze kurushinga uku kwihangana ibintu twabonye birimo menya uko wihangana muri urwo rugo. Mama Sharon yavuze ikintu kiza aravuga ngo ntabwo hariho gupezanya, menya uko utwara mugenzi wawe, niba umwe agiye hejuru nawe genda gahoro. Iki kiganiro kiraryoshye, twagira ngo tugere ku musozo tubashimira inkunga mukomeza kureba kandi namwe mwiyubaka. Reka tubabwire ngo wowe bitameze neza mu rugo iki kiganiro kigukoreho. Reka dusoze tubwira pastor asengera imiryango n'abifuza kurushinga. Mwami Yesu, dusengeye abagiye kurushinga, bafite imigambi yo gushaka aho bazabana, bababonye n'abagitegereje. Dusengeye kandi abantu bashakanye kugira ngo babashe kugira umutima wo kubaka, kandi cyane cyane bakugire mu rugo uri uwa mbere. Kuko Yesu y'uri uwa mbere mu rugo n'ibintu bigenda neza. Ubwo turagutumiye kugira ngo ujye mu ngo zose, ubonekemo kugira ngo ufashe abashakanye kubana neza, kandi abatarashaka ndakwinjiza kugira ngo ubasange bamaze bakugisha inama bari uhitamo abo bazabana. Byambaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen.